reka ndate intwari. Iyo nibutse intwari ndahimbarwa ngahanga, nkavuza impundu manitse ihundo, ngatera umuhunda nkirahira u Rwanda. Ubwo ngahanga ngana impinga, ngo mbwire abahanga iyo mu mahanga, ngo baze barebe urwa Gihanga. Kera u Rwanda rwari rwiza, abandusha amateka murabizi, twarasabanaga bigatinda, nuko umunyamahanga araza araruboha biratinda. Ahari amahoro huzura amahiri, imihoro yo barayicuze kera, iz'amarere ntizatinda, ziraza zihosha ibyo byose, none ubu twese turi umwe. Mwari mwadutuje ubutabi impunzi ukundi, iterambere mwatweretse turirimo, dutaramiye mu rw'imisozi igihumbi, imitoma iracyadutwika, tuyitera intwari z'u Rwanda. Rwanduruwe n'abo rwibarutse, rwandaraye barwinuba, Rwego Fred Gisa Rwigema akahasiga ubuzima. Kayitare Bunyenyezi n'abandi mbashimira ubucunguzi bwanyu, mwanze ikinegu ku banyarwanda, Rwema rwimakaza amahoro, amahirwe ni mwebwe. Muganwa uganisha u Rwanda heza, ahazaza hashimisha abatoya, basimbukire hejuru baseka, basekera uwo basohoje mu Rwanda, Kagame Paul Karambe. Urwego rw'abasizi ntirugira iherezo, ngabo z'igihugu mbasenge mbasagurire, mbaho urubanza mubanze iteka, iterambere rirerekana ubutwari, kuko mukidutoza gukunda igihugu. Ibyo nabasigaho ni byinshi birenze ubwenge, mwigomwe byinshi mutanga ibyiza, iby'amashyari byarashize, imishinga ni ukurinda u Rwanda, ngo duterwe umwete n'umudendezo. Twese nk'abitsamuye nimumfashe dushimire kandi uwadusanze ducura inkumbi, akadukura mu icuraburindi, tuzamutora inshuro igihumbi, kuko nitwe tuzi aho yadukuye. Njya numva bitoratoza ngo baradutera, nimuntege amatwi mbagira inama, u Rwanda ruratera ntiruterwa, uwakwipanga ngo araduteye, twamumira tugacira bote, tukirahira uwabohoye u Rwanda, ari we nyakubahwa Paul Kagame. Erega umurage si amasambu, ahubwo ni uguhaguruka ugatanga umusanzu, ukisanga mu rwakubyaye, ibyiza bikuzura i Rwanda. Ndasaba Imana impano y'inganzo, ngo ndirimba amahoro aganze i Rwanda, kuko ariyo nkingi y'ubumwe bwacu. Sezeye nzagaruka, ndacyasirisimba ku by'ubutwari, nzanasiga mu minsi izaza, ndabivuga kuko mbirota. Harambe disipurine, murare no gukunda igihugu, twitabira umurimo biranga ingabo z'igihugu cyacu. Mwari kumwe na Ngarukiye Peter Clever, umuhanzi wa Gihanga, uhanga agahangana n'abahanga, agahangana agana iwabo. Murakoze. Reka ndate intwari. Iyo nibutse intwari ndahimbarwa ngahanga, nkavuza impundu manitse ihundo, ngatera umuhunda nkirahira u Rwanda. Ubwo ngahanga ngana impinga, ngo mbwire abahanga iyo mu mahanga, ngo baze barebe urwa Gihanga. Kera u Rwanda rwari rwiza, abandusha amateka murabizi, twarasabanaga bigatinda, nuko umunyamahanga araza araruboha biratinda. Ahari amahoro huzura amahiri, imihoro yo barayicuze kera, iz'amarere ntizatinda, ziraza zihosha ibyo byose, none ubu twese turi umwe. Mwari mwadutuje ubutabi impunzi ukundi, iterambere mwatweretse turirimo, dutaramiye mu rw'imisozi igihumbi, imitoma iracyadutwika, tuyitera intwari z'u Rwanda. Rwanduruwe n'abo rwibarutse, rwandaraye barwinuba, Rwego Fred Gisa Rwigema akahasiga ubuzima. Kayitare Bunyenyezi n'abandi mbashimira ubucunguzi bwanyu, mwanze ikinegu ku banyarwanda, Rwema rwimakaza amahoro, amahirwe ni mwebwe. Muganwa uganisha u Rwanda heza, ahazaza hashimisha abatoya, basimbukire hejuru baseka, basekera uwo basohoje mu Rwanda, Kagame Paul Karambe. Urwego rw'abasizi ntirugira iherezo, ngabo z'igihugu mbasenge mbasagurire, mbaho urubanza mubanze iteka, iterambere rirerekana ubutwari, kuko mukidutoza gukunda igihugu.
ibyo nabasigaho ni byinshi birenze ubwenge, mwigomwe byinshi mutanga ibyiza, iby'amashyari byarashize, imishinga ni ukurinda u Rwanda ngo duterwe umwete n'umudendezo. Twese nk'abitsamuye nimumfashe dushimire kandi uwadusanze ducura inkumbi akadukura mu icuraburindi, tuzamutora inshuro 1000 kuko nitwe tuzi aho yadukuye. Njya numva bitoratoza ngo baradutera, nimuntege amatwi mbagira inama, u Rwanda ruratera ntiruterwa, uwakwipanga ngo araduteye twamumira tugacira bote, tukirahira uwabohoye u Rwanda ari we nyakubahwa Paul Kagame. Erega umurage si amasambu, ahubwo ni uguhaguruka ugatanga umusanzu, ukisanga mu rwakubyaye, ibyiza bikuzura i Rwanda. Ndasaba Imana impano y'inganzo ngo ndirimba amahoro aganze i Rwanda kuko ariyo nkingi y'ubumwe bwacu. Sezeye nzagaruka, ndacyasirisimba ku by'ubutwari, nzanasiga mu minsi izaza, ndabivuga kuko mbirota. Harambe disipurine, murare no gukunda igihugu, twitabira umurimo biranga ingabo z'igihugu cyacu. Mwari kumwe na Ngarukiye Peter Claver, umuhanzi wa gihanga, uhanga agahangana n'abahanga, agahangana agana iwabo. Murakoze. Biranga ingabo z'igihugu cyacu. Mwari kumwe na Ngarukiye Peter Claver, umuhanzi wa gihanga, uhanga agahangana n'abahanga, agahangana agana iwabo. Murakoze.